mu gice cyatambutse mu nkuru inzitane twasize uwitwa Jinta yaramaze gukubitwa urushyi na nyirabukwe Mama Lucas yasaga naho aguye igihumure. Ese byaje kugenda gute? Yagumye kugwa aho ngaho. Ese Lucas azagera aho ngaho amenye iby'umuryango uri gukorera umugore we Jinta? Inkuru yacu reka tuyitangirire kuri Jinta asa n'uguye igihumure. Nyirabukwe aramwitegereza cyane agahera kakavuga atari ko nk'uyu kweri aguye mu buhe buryo? Ese ubundi aguye ate? Ubundi se bibaho? Urabona ukuntu yigushije. Ahera ko agafata amazi agatangira kugenda ayamumenaho, ari nako yitotomba, arimo yitukaguraho, yiciraguraho, avuga ati ngewe ntago mbyumva. Ese ubundi uyu ni mugore gateke? Urareba ukuntu yigushije di? Ngo nuko mukozeho? Raila aba ari hafi aho ngaho, ahera kakabwira mama we, kavuga ati mama, ahangaha nawe urarengereye, ahangaha nawe uri kurengera. Ese ntabwo ubona ko yaguye igihumure? Ahubwo mfasha tumuterure turebe ko byibura twamushyiramo hariya mu nzu akaba aryamye, nako hariya mu cyumba cye. Mama Lucas ahera kagaseka cyane, avuga ati urajya kumuryamisha muri buriya buriri bwuzuye amazi? Ese wibagiwe ko n'ubundi uburiri twabumennyemo amazi? Raila ati ibyo ntabirenze, n'ubundi ni uburiri bwe, ubundi se nataburyamamo araryamba he? Genda nyine dupfe kumujyanamo aryame. None uragira ngo tumujyane mu cyumba cyacu? Mama Lucas ahera kakavuga ati reka reka utamunjyanira mu cyumba akantera n'umwaka. Ubundi wabwirwa n'iki impamvu umuntu nk'uyu nguyu atabyara? Wabwirwa n'iki katari iby'iwabo n'imikoshi n'imivumo y'iwabo imuriho? None narangiza ngewe ngira mu cyumba? Reka ntibibaho. Bakomeza gusigana bibaza icyo bagomba gukora, yewe n'icyo bagomba kureka, ariko bikarangira bamuteruye bakamujyana mu cyumba, bamuryamisha muri cya gitanda cyuzuye amazi. Nta kindi kintu bakora, bahera ko bagasohoka bakigira mu bindi. Jinta aguma aryamye aho ngaho ashira idakika nka 30, agahera kagakanguka. Muri kwa gukanguka yitegereza ahantu aryamye, yareba akabona ari mu buriri, agashaka igihe yahagereye, yicara ku buriri agatangira kwitekerezaho, ari nako yibaza avuga ati se mana hano nahageze gute? Nibuka narindi mu gikoni. Ese ubundi ubu buriri bwo nde wabutoje ko mbona bwuzuye amazi? Atangira gutekereza ndetse no kwibuka, arimo yibuka ibintu byose yanyuzemo, akibuka yuko mu gitondo bamumennyeho amazi, yewe akanibuka ko nyirabukwe yamukubise urushyi rwiza, agahinda kakaba kose. Aravuga atari komanda,
ubundi iherezo ry'ibi ni irihe? Iherezo ry'agahinda nk'aka ni irihe? Ese Mana nzakomeza kubaho muri ubu buzima kugeza ryari? Ako se ubundi Mana ubona inzira zanjye? Ubundi se uranzi? Kujya umbwira ngo uranzi? Uzi amazina yanjye? Yewe uzi n'umusatsi uri ku mutwe wanjye? Niba ndi kunyura murabizi? Ese nabyo urabibona? Mu gahinda kenshi aba ari kwibaza ibintu byinshi, anibaza icyo yaba yaracumuye ariko akakibura. Tugaruke kuri mama Lucas ndetse na Layla, baba bamaze guhamagara Sam aba amaze kugera aho ngaho muri urwo rugo, ahagera ababwira ati nditabye ko mumamagaye igitaraganya se ubundi habaye iki? Niki kiri kujya mbere? Bahera ko bakamubwira ati rero turabona ko bizagorana, yewe bizanagorana kugira ngo byibura tugere kuri Jinta akunda umugabo we pe. Sam ati nanjye ndarabibonye, ibaze ko igihe cyose maze mu kazi ndi umushoferi we ndamutwara pe, ariko igihe cyose turi mu modoka turi gutaha aba ari bize yambaye ekuteri mu matwi, ntashobora no kumvugisha. Niyo aramvugishije amvugisha ndamutsa, ubwo niba ari mu gitondo arambwira ngo waramutse, nkimwikiriza ahera ko yambara ekuteri akerekeza mu kazi. Nagerageje n'umunsi umwe ndamuvugisha, ariko kumuvugisha kwanjye nta kintu byatanze. Ndibuka umunsi umwe yigeze kuba open, dusa naho tuganiriye. Uwo munsi nabonaga afite agahinda pe. Ndamubaza ati se mabuja wabaye iki? Arambwira ngo akunda umugabo we ariko afite ubwoba ko atazamugumana, afite ubwoba ko isi izamumwambura, ndetse anambwira ko atajya yibona ari mu rukundo n'undi mugabo, nangwa se ari mu maboko y'undi mugabo utari Lucas. Uwo munsi nari namutwaye ahantu kuri pisine, ndabyibuka boss yari yavuze ko akeneye kajya kuruhura mu mutwe, ntabwo yari ameze neza, kandi ndabizi neza ko kutamera neza kwiwe ni intandaro ni mwebwe. Gusa nyine njye ntabwo nabyivangamo n'iby'umuryango. Layla ahera ko akamubwira ati nyine ubundi ntuzabyivangemo, wowe kora akazi kawe ugakore neza niko uzahemberwa, ibindi ntabwo bikureba, ahubwo hari ikintu dushaka kudufasha. Amatse muragira ngo mbafashe iki kandi noneho kuri iyi nshuro muragira ngo nkore iki koko? Bahera ko bakamubwira ati Jinta ari mu cyumba cyararyamye, turashaka ko umusanga mu cyumba ukagenda ukaryama iruhande rwe, twebwe tugafata amafoto. Kandi dukeneye ko ayo mafoto duhera ko tuyohereza musaza wanjye, mbese muraza kumera nkaho musa naho muryamye, kandi ugomba kuryama iruhande rwe kamera nkaho musanzwe munaryamana. Amahera kakikanga ati ibi bintu ntago nabishobora, ibi bintu ntago ndi bubikora. Ndabikora gute? Ndahera hehe? Ibintu birakomeye. Ese wowe uri ngiye wabikora? Layla ati ntago twakwishyuye.
Sam ati yego mwaranyishyuye ariko se muragira koko ngambanire mabuja ngewe ngende mbeshye ngo twaryamanye tutaryamanye ngende ndyame iruhande rw'umugore wa bose murumva koko muragira ngo Lucas azanyice batangira gutera Sam amasomo bakamwumvisha ko nta kintu kibi kizamubaho bityo bashaka ari kugira ngo Jinta atandukane n'umugabo we. Sam baramwumvisha agera aho ngaho akabyemera. Tugaruke kuri Jinta kubera umubabaro n'agahinda nta nubwo yibuka ko aryamye mu buriri bwuzuye amazi ngo byibura be yandabubyukamo agwa agacuha agasinzira. Akimara gusinzira uwitwa Sam, Jinta na Layla ndetse na mama Lucas binjira mu cyumba Jinta aba aryamyemo ariko bakinjira gahoro ngo batamukangura. Sam aba yambaye swime ubona nta kindi kintu yambaye kubera nyine ko aba ari amafaranga ahera kakinjira mu buriri akaryama iruhande rwa Jinta. Layla mu byishimo byinshi ari guseka atangira gufata video Sam aryamye iruhande rwa Jinta. Wagana afotora n'amafoto menshi bamara gufata video n'amafoto menshi ya Sam na Jinta mu buriri. Bagatangira guseka. Jinta akangurwa n'agatwenge ka nyirabukwe ndetse na muramukazi we. Jinta agikanguka arareba iruhande rwe akabona Sam araryamye ahera akikanga akabaza Sam akavuga ati Sam ugeze hano gute bundi kuki uri mu buriri nanjye. Sam abura icyo avuga yajya gusobanurira Jinta Layla agahera ko akamusohora akamubwira ati wowe akazi kawe hano karangiye va hano ugende ibisigaye ntibikureba. Sam ahera kakagenda ariko agenda muri we adatuje yumva kahemutse umutima we bawuzuye ubwoba bwinshi yumva afite n'igihunga atangira kwibaza ati ibintu nkoze ni ibiki ubundi kuki mbyemeye. Ariko nanone yakibuka ko yishyuwe ndetse amwe mu mafaranga asa naho yayariye avuga ati buriya nta kundi nakoze ibyo nagombaga gukora. Tugaruke kuri Jinta atangira kurira ababwira ati ni ibiki munkoreye. Sam yabafasha ku ngufu naba naryamanye na Sam ese ubundi kuki ngiye nasinziye nk'umupfu ese ubundi nasinziye gutya gute bundi si ibi bintu bibaho ko nari nakangutse naje kwisanga naguye agacuho gute ibintu ntago bisanzwe ko najya ndyama ngo nsinzire bigeze ahangaha niyo umuntu angeze iruhande mpita mbyuka ngahera ko ngakanguka. Ko babivuze ukuri koko ari kuve ntarara mu mubiri ntumvise ko Sam yinjiye mu buriri bwanjye. Ese ubundi ibi byose muri kubikorera iki? Papa si yanyu ni iyihe? Layla abwira Jinta ati nagusabye kwaka gatanya hakiri kare ugende musaza wanjye atarakuzinuka ngo kwange urabyanga. Nakubwiye ko nzakora uko nshoboye ugatandukana na musaza wanjye kandi mugomba gutandukana. Ese urabona uberanye nawe
ubundi se ubona ukwiranye nawe ubwo utabyara cyane gusa n'ukwicara ukarya imitsi ya musaza wanjye gusa igihe wahereye urya ntago urahaga ntago urijuta ngo byibura ugaruke iwanyu ugaruke kwa so na nyoko ubundi uru rugo rumazemo iki ubundi umugore ahabwa agaciro iyo yabyaye ubundi nkawe wahabwa agaciro k'iki koko ubyara nta kazi ugira wirwa muri kampani ya musaza wanjye ubundi wowe warize ntiwasanga ufite na diplome y'impimbano koko ase ubundi buriya musaza wanjye niba mutuburiye urabonye agukwa gusa ubukwe bugataha twariye amafiringi tuzi ngo tubonye umukazana naho twari tubonye ikibi mu muryango yewe mana we njya nibuka abakobwa benshi beza musaza wanjye yagiye abenga yewe banamukundaga banakurushaga n'ubwiza n'uburanga ariko ubundi wowe nturakaruzi ubona na musaza wanjye waramuroze ubundi nkawe yagukunzemo iki ubwiza se ubwenge n'ubuhanga ahakomeye uturuka se ahakomeye wavutse nawe Lucas yakubonyemo iki ubundi agukundamo iki wese ngiye maze no kubirambirwa Jinta araceceka ahera ko akabaza atari ku bundi ibintu munkoreye ni ibiki ese ubundi intego ni iyihe nta kindi kintu Layla akora ahera ko ya mavidiyo yose n'amafoto akabyoherereza Lucas nyuma yo kubimwoherereza ahita yereka uwitwa Jinta ati dore icyo nashakaga ni iki Jinta aramupfukamira akamwinginga akamubwira ati ndakwinginze mbwira ikindi kintu icyo ari cyo cyose ushaka nyikore ariko winteranya n'umugabo wanjye wituma mu mboni z'umugabo wanjye ngaragara nkaho ntari umwizerwa basi bimwe wansabye ndabikora ariko izo video zisibe zitaragenda ndabarira basi sinye kuri bya bipapuro akiza nzahita nawe mubwira sinye ariko wituma ndandukana nawe abona ko ntari umwizerwa umugore udashobotse Layla ahera ko agaseka akabwira Jinta ati warakererewe iyo uza gusinya cya gihe ntabwo ibi byose biba bikubayeho ariko waransuzuguye kandi sinkunda umuntu unsuzugura nta nubwo nkunda umuntu utanyumvira ndi mu gahinda kenshi abona nta kindi kintu cyo gukora agatuza agahebura urwaje kubera ko Lucas aba ari online ahera ko akabona za video ndetse n'amafoto nta kindi kintu akora ahera ko agahamagara umugore we Jinta kureba kuri telefone umugabo wamuhamagaye akibwira icyabaye abura n'imbaraga zitaba akayireka igacika Lucas arongera akamuhamagara ariko Jinta akabona nta busobanuro n'ubu na buke afite yahereza umugabo we yitegereza nyirabukwe ndetse na muramukazi we akarira gusa ahera kakabwira Layla ndetse na nyirabukwe ati mwibare cyane
n'ubundi icyo mwashakaga mukigezeho. Mwumvaga mushaka kunsenyera, mwumvaga ko nava muri uru rugo, ariko ubu ntabwo ari bwo buryo bwiza. Ndabizi ibyo nabwira byose Lucas ntabwo yabyizera. Icyo navuga icyo ari cyo cyose ntabwo yakizera, kubera ko n'ubundi video ziri kugaragara ko ari mu cyumba cyanjye nawe, mu buriri bwanjye nawe. Ndabizi neza ubusobanuro bwose namuhereza ntabwo yabwizera, yewe nta nubwo yanabwakira, kubera ko namaze kuba undi wundi mu mboni no mu maso ye. Nta kindi kintu akora, ahera ko akabyuka akava muri bwa buriri agatangira gusa n'aho ari gutunganya imyenda ye. Afura imyenda ye asa n'aho ari kurira, amarira ari menshi, ariko mu mutima asenga abaza Imana, akavuga ati se Mana, ryaba ari ryo herezo ryanjye n'umugabo wanjye Lucas? Ese njye na Lucas twaba tugiye gutandukana burundu? Ese uru ni rwo rugo rw'umugisha, urugo rwuzuye amahoro n'umunezero wansezeranyije? Mana, ndumva ndambiwe. Ese ubundi ujya kurema umuntu ushingira kuki? Ugendera kuki kugira ngo ureme umuntu? Uwase ubundi wagiye ubanza ukagisha umuntu inama, byibura ukanamwereka n'ibyo azanyuramo, wabona yemera kubaho ugahera kumurema. Mana, maze kubona ko hari abantu waremeye kuruha, maze kubona ko hari abantu waremeye ibibi gusa. Ese ubundi Mana, niki nacumuye njyewe umpora iki? Nagucumuyeho iki? Ese uhereye mu buto bwanjye hari icyaha nakoze kitababarirwa? Ibi maze kubirambirwa. Aho bigeze rero Mana, ndabona uru rugo kurubamo atari umugisha wanjye, yewe ndabona naho bizangeza. Erega n'ubundi Lucas ntago yanyumva. Ese Mana, ubundi reka mbanze nkubaze, wari utegereje ko mva muri uru rugo? Nsebye kuri uru rwego? Ese wari utegereje ko ntandukana n'umugabo wanjye? Niswe umusambanyi, nazungurutse umugabo wanjye, bigaragara yuko muca inyuma. Sinigeze mba umwasama, sinigeze ntekereza gukora amabara n'amahano. None Mana, nicyo unyituye? Unyituye ibi bihembo? Ese ubundi kubaho bimaze iki? Ese ubundi wansigarije kuri iyi si kugira ngo nzabeho mu gahinda? Ese ibi nibyo byiza wamitiyemo? Mana, ko nzi ko abaguhungiyeho bose baruhuka. Nakuze ntozwa kukwizera, nakuze ababyeyi banyigisha kuri Imana akaruhura. Uri Imana iruhura abarushye n'abaremerewe. Nawe ahungiye iwawe ngakomeza ahure n'akaga.
ntawagukoreye ngo yikorere amaboko, yewe nta n'uwakuvugiye ngo akorwe n'isoni. Naje nguhungiyeho ngo byibura nduhuke. Ese Mana, umunezero n'ibyishimo naje ngushakaho atari byo nabonye. Nari nzi ko iyo uri mu ruhande rw'umuntu nta mubisha n'uyu n'umwe. None mvuge se ko utari mu ruhande rwanjye? Ese ubundi njya nibaza Mana, n'ubu ndacyakubaza, ntabwo nsenga Imana abandi basenga? Ntabwo warantaye, waranyibagiwe, ntabwo ukinyitayeho. Mana, kubera iki? Ese ubundi nzira iki? Cyaze Mana, wibare, ngiye kuba akabarore, ngiye kuba iciro ry'imigani. Agaciro nari mfite kose karasa naho kayoyotse. Ese ubu Lucas nzongera kumureba mu maso? Abakozi bose bo muri kampani banyubahaga, ninde uzongera kunyubaha? Tuve kuri Jinta mu marira menshi n'agahinda, arimo atunganya ibintu bye byose, ari nakatekereza avuga ati umenya nkwiye kuva ahangaha nkagenda mbere y'uko Lucas agera aha, kuko sinabona icyo musobanurira. Tugaruke kuri Lucas mu marira menshi n'agahinda, arimo yibaza ku byo abonye, avuga ati Mana, nizere ko amaso yanjye ibyo ari kubona kwaba atari ukuri. Uyu ntago ari Jinta, umugore wanjye nkunda kandi nihebeye, ntabwo bishoboka. Ese Mana, ibi bintu bibaho? Jinta umugore wanjye niwe watinyutse? Nkatangara nkibaza ukuntu yambwiye ngo yabonye umushoferi, kumbe yari yiyegereje umusore ho kugira ngo bajye baryamana igihe ntahari. Mana, umugore wanjye ko mukunda, ko muha buri kimwe, ibi ni ibiki ankoreye? Ibi ni ibiki koko? Lucas afata telefone kugira ngo yongere ahamagare Jinta, ariko n'ubundi Jinta ntiyitaba. Ikindi kintu Lucas akora, ahera ko agakatisha, akurira indege akagaruka. Akigera kuri airport yakirwa na mushiki we Layla ndetse na mama we. Baba bari kumufata mu mugongo bamubwira ati hangane rwose. Mama we nta kindi kintu akora, abwira Lucas akabwira ati rega mwana wanjye, uriya mugore wawe ntiyarashobotse. Nahereye kera nkubwira ngo hera kumureke, ariko wanga kumva. Narakubwiye nti umugore wawe ntagashobotse, yewe n'ubundi ntagabyara, wanga kubyemera ngo uramukunda. Lucas mu mujinya mwinshi yitegereza mama we, agahera kakamubwira ati mama, ndagira ngo uceceke kandi uzibe, ndumva nashaka kumva ibintu uri kumbwira, nifitiye umujinya n'uburakari, atuwangira nk'inyoni kano kanya nkagera mu rugo, yewe na Jinta tukabarana. Ntabwo nzi ikintu kiri bumunyize, ndumva mfite umujinya n'uburakari, nabyo ubwanjye sinzi icyo ndi bumukorere. Kuko
atinyuke? Ntabwo byumvikana. Inkuru yacu reka tuyisubikira ahangaha. Ese Lucas azamenya ukuri nangwa araza kuyoborwa n'umujinya agende agirire nabo umugore we? Ese ubundi ukuri azakumenya nangwa arakomeza agendere kuri iki kinyoma cya video n'amafoto yabonye? Byose rero tuzabyumva mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Inzitane, njyewe nitwa Atete, ninjye yandika kandi ni nanjye uyibagezaho.